Abice byanyu? Ni byiza. Amakuru se? Ni meza. Mu gihe se ntabwo muza gukora ikizamini? Tujya hariya hirya, ariko turaje. Mwihute, mutebuke, mutebuke rwose. Nta Mutebuke. kibazo. Amasaha atabafata. Ireza! Ireza! Ah, biteze amakuru se? Amakuru kari meza. Ariko urateye kweri. Igihugu nticyabara gutera imbere rwose gifite abakobwa beza nkawe. Ariko ntacyo bitwaye tu. Bakwita ndetse? Bayita Isanga. Usanga? Cyane. Rwose kabisa, izina umubyeyi yita umwana we kubera ikintu cyiza Imana imuteganyiriza. Oya, have, nawe wikabya se. Oya, ntabwo ari gukabya. Oya mani, nawe urimo urashiramo utuntu nyine. Ariko urateye kweri. Oya mani. None se mu busanzwe ukora iki? Wowe se ukora iki? Njye ndi directrice. Nzi ko ba directrice ari abagore. Harya nako ni doyenne. Eh, uri doyenne? Eh, ndi doyenne. Ko nzi ko se ba doyenne ari abadoyenne b'abakobwa. Eh, harya nako ni directeur. Buriya nyine iyo bavuze doyenne bavuze mu Cyarabu. Iyo bavuze directrice ni mu Gishinwa. Urumva, kubera nyine urumva bijya gusa nka ni directeur. Ahubwo ibyo ngibyo naho ubundi. Njye ndi directeur. None se teacher, ko utagiye gukoresha ikizami? Ja, uyu munsi ni kongera mushaka mwitahire. Reka kunkora ku cyana. Tuza gake, buretse gake. Allo? Ego. Oya, nta kibazo, ndi mu kigo, nta kibazo. Yesu! Eh. Ah, ibizamini se? Eh, nta kibazo rwose. Eh? Oya, nari ndi hano muri senior 1 D, 1D. Niho uri? Eh, ubwo njye ni muri I, nari nabyibagiwe, ariko nta kibazo, nanjye ndi gutanga ibizami. Eh, sawa, naribi. None se directeur, Ego. ubaye umutica gute mani? Umutica? Ariko nyine kubera ibintu by'Ibyongereza byateye, ujya kuvuga directeur ukikanga bavuze ati, ariko nta kibazo, nta kibazo. None se ko numvaga ibintu by'ibizamini, kandi nzi neza yuko diregiteri ariwe utegura ibizamini, ntabwo ari mbese diregiteri nyine ariwe utanga ibizamini ngo bajye kubikoresha abatica, kuko diregiteri ntabwo ajya gukoresha ibizamini abanyeshuri. Nanjye urebye nyine nibyo bari bamamagariye, ngo kuki naza ngo nange ibizamini. Nari mubwiye ko ngeze senior 1 I na D ndi kubitanga nyine, ubundi ngiye nkora nibakwe. Ni ukugenda mbahereza cyamo batanga ibizamini, nta None se kibazo. ubundi kankubaze. Yego. Bwa mbere wamanje kuvuga senior one, niba ari D, niba nyine simbizi tu. Ubu akubwiye ngo ni mwari ni kuvuga iyindi class. Ibyo byo wabinsobanurira gute? Oya, nta kibazo, nta kibazo, humura. Kubera nyine amashuri ntabwo njya nkunda kuyajyamo cyane, ubundi nkunda kuba ndi mu biro. Urumva kuyamenya 1D 1E ni ibintu biba bigoye, nanjye ntabwo bijya binyura. Ibintu byawe ko biri kunshanga. Oya, ntabwo ari ukugucanga. Bwa mbere byatangiye umbwira ngo uri directrice, sibyo? Eh? Bwa mbere byatangiye umbwira ngo uri directrice. Ariko nyine nakubwira icyo ni Igishinwa, icyo mu Gishinwa nyine bavuga directrice. Urangije urambwira ngo ngurira ba madoyenne. Doyenne yo ni Icyarabu. Oya, ni Igiporotegari, ni Igiporotegari. Doyenne ni Igiporotegari, ariko byose bisobanuye kimwe. Byose ni directeur. Ahubwo se hari igihe ukora ikira ngo uzaze nk'uwa akazi. Ariko urateye kweri. Nta kibazo, by'akazi tubyihorera. Eh, naho nibyo nakubwiraga, njye ndi directeur rwose. Kandi w'ibihe byose, w'ibihe byose. Ntabwo urateye. Nari mu mutwe tu. Bite byanyu? Bimeze bite, sister? Amakuru yawe ra? Amakuru ni meza. Ya, mwandangira ahantu bacuruza utugofero se? Utugofero two kwambara? Two kwambara. Ushaka nk'akangahe se? Nk'aka bitatu. Bitatu? Cyane. Komeza imbere. Mereza 1000, mereza 1000. 1000. Eh, Akagofero ra? Ni aka ni gashasha. Karimo neza cyane. Karakubereye kwe. Nkajya gushaka amanga. Byemereza 1000. Noneho reka nyagushyire kuri telefone. Oya, nta kibazo. Ibuka nzengera vuba. Gira vuba, gira vuba. 078. 35 96 14. Sawa. Nari biyasunika. Yakugezeho. Eh, nari. Sawa, ubwo kazi. Sawa, ariko karanakubereye. Ingo se? Eh, nta kibazo, ariko nta kibazo. Naho nibyo nakubwiraga. Uriya mumotari nawe sinzi ibintu by'abamotari. None se? Ego. Kamanze nkubaze. Nta kibazo rwose. Usigaye ugeze no ku rwego rwo kugurisha ingofero uri mu muhanda, basi wenda nihuye n'abakabanga ngo ugende ugere mu rugo uzavuge wenda ko utazi n'ahantu yagiye. Ingofero? Ingofero. Ah, nibyo nakubwiraga. Buriya abantu b'abadiregiteri rwose kwambara ingofero ni nk'ikosa, ubundi ni sacrilège. Mu kanya nambwira yuko abadiregiteri batajya bambara rinete. Ariko ni nabyo nshatse nanazikuramo, ariko siko twari tumbereye. Ningera mu kigo ndadukuramo, nta kibazo. Ariko useka neza kweli. Useka neza. None se ubundi ko wari waje uyambaye, wari uyobewe yuko uri diregiteri? Eh, uriya muhungu yari yampamagaye ngo turahura, urebye ni nk'ari we nari nyizaniye, ariko nta kibazo. None se iyo Naho ushaka ibintu mvirope ukayishyiramo, iyo ushaka mvirope ukayishyiramo, ubu se nimba wenda twari duhuye nkaba nari nagukundiye iyo ngofero ukaba umaze kuyikuraho, ushaka sinakigendera. Oya, ntabwo wagenda, ntabwo Kubera wabibura, iki? ntabwo wabibura rwose. Oya, none se mu kanya n'iryo kote ndabona bari kurigukura. Oya, amakote abadiregiteri se si ubazi? Amakote ni utuntu twacu pe, ni utuntu twacu. Ariko wakwegera hano, buriya we nakubonye we twanarujyamo. Ni ukuvuga ngo wenda madamu yabimenya, ariko nta kibazo. Ahubwo se harya ngo bakwita nde? Banyita Nisanga. Eh, Nisanga kweli. Hey! Amasomo ugiye akurikirana neza, abo banyeshuri nabonye bari gutsindwa cyane. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Abanyeshuri wabatereranye uza guhagararana n'inkumi sha, nkayoberwa impamvu bari gutsindwa cyane. Izo ni zo nshingano zawe zo mu nkumi kutavuga kiyubitse. Cyokora umvire mu kigo kansubire, nukigarukamo bijaju nzaba ndimo. None se diregiteri? Genda karindagira, umbujije akazi.